Banyarwanda, Banyarwandakazi, ikaze kuri Safi Family TV. Inkunga tubasaba no gukanda subscribe, share, like and comment. Murakoze. Cya kijama mve sinzi pe rwose. Kandi mama nawe meranye neza ko Wowe ntabwo ubizi. Ariko hari ikindi cyana asigaye mubonana nawe. Wabyihoreye, byihorere, njye ubizi. Abasore b'iki gihe urabazi, ariko ukuntu babaye. Asigaye ari ise. Hari agakobwa kameranye nabi hariya hepfo. Yego. Akwereke. Wakanyeretse se? Dore uyu nguyu niwe bari kumo. Ehe, n'umukobwa we. Uzi ko njya mbabonana aje kumureba kuri moto nyine, tukagira ngo ngiye nkagira ngo wenda ni nk'umumotari nyine uba uje kumureba We tu. Ntabwo ubizi. Ariko na ego mana ya, ntabwo nari nzi ko ari chéri wiwe. Abasore b'iki gihe ntabwo uzi ukuntu basigaye barabaye. Ko binunguye se umuntu, yego mana, njye ntabwo nabyumva gutya pe, ukuntu nabonaga mukundana. Byihorere, bite byawe wowe? Wambaye iki kigenda mbona ngeri nyikoreshwaho? Ntabwo urumva ibyo arakubwira, ariko utangiye kuvuga ngo kwikoreshwaho. Mbese ari kumbwira iki? Banza banza umwumva ariko. Byonyine turi kuganira ari kumbaza iki? Ariko wasanga afite icyo kukubwira. Ngaho mbwira numve, ko ndabona usa nabi, urajagaraye. Oya, mwumva. Reba imisatsi, no nawe nyamvuga nta type bameze gutya. Reba arajagaraye, imipira, ubukomere bujama wambara abandi. Ariko waciye bugufi ukabanza Mujama ukamwumva. wambara ibi bintu. Mbese noneho wabaye- rero rero nk'ibintu aba afite. Ni uko bikunze, wowe banza umwumve, wumve ikimugenza, asigaye ujya akurikizaho ibindi. Ubu se ni igiki kintu yakubwira? None se Reba ni iki ukuntu kikubwira? usa, urajagaraye, umeze nabi. Mbe akira, ndabona ibintu byagenda. Reba inkweto ibyo yambaye, reba ibyo yambaye. Ibyo ntacyo bivuze, ahubwo ugomba kubanza ukamwumva, ukumva icyo ari bukubwire. Arahamagaritse bwo kwigendera, afite ibyo arimo Ese ni wabaye? Ahubwo wabaye. Tega, oya, tega amatwi wumve ibyo akubwira. Blood of Jesus. Uragenda ariko mbona ujagaraye, ngaho imisatsi ntabwo ari imashini ziba upfundura uwahe. Tubwire ikikugendera. Sha, ndabona ujabye kabisa. Bite byawe ubundi? Uragenzwa n'iki? Niki kikugenza? Niki kikuhagarika? Ceceka nyine, tubwire. Yavuze se nyamuzi kuvuga? Nafashe umunwa wiwe. Nyine mwandike aya mafaranga aho mwe muri kuva. Twari dufite amafaranga buriya. Njye ni amafaranga. Ko nataye ya mafaranga, nayataye, wasanga ari nayo watoye. Okay. Urangije rero kugenzaga rero, genda utagenda se amafaranga wawe uzanye. Ese ibiriya ni Uko umuntu yaza ameze kose, ugomba Mbese biriya ni ibiki? Ukabanza ukamuha ikikugenza. Nyine arakoze, nyine yabizanye. Amafaranga. Okay, arakoze yabizanye, nyine nabiguhe.